kumva no kumvira birakiza. Kumva kukuri no kumvira ijwi rya Mwuka Wera rikwereka igikwiriye ukwiye gukora. Kumvira ikimana ikwifuzaho ukabona ubugingo buhoraho. Vandimwe mwene data, ndagusuje mu izina rya Yesu Uwiteka duhana umugisha. Reka dushimire Imana nanone yongeye kwemera ko twigana igitabo kitwa Gutinyuka Gusaba Ibirenze. Ushize twari twarebe hamwe igice cyavugaga ngo impinduka ikomeye y'uburyo bw'imikorere, uburyo twakwiye gusenga nk'uko abagabo n'abagore bo mu gihe cya kera basengaga. Twabonye neza ko muri Yeremiya 6:16 habivuga neza ko tukwiye kureba kandi tukabaririza inzira z'abakera, aho inziza ziri akaba arizo tunyuramo kugira ngo tubone uburuhukiro mu mitima yacu. Twabonye rero ko ari ikintu gikomeye, kandi nk'uko twabonye twagiye tubona uburyo amasengesho y'abantu ba kera yasubizwaga kandi n'uburyo batinyukaga gusaba ibirenze. Niyo umuntu abisomye abasha kubona rwose neza ukuntu Imana isohoza amasezerano yayo kandi igakora ibikomeye. Rero twabonye ukuntu akenshi abantu ba kera basubizwaga yego, ntago ari kenshi cyane Imana yajyaga ivuga yego, ahubwo yajyaga isubirisha igisubizo yego. Tubona ko muri iyi minsi rero abana b'Imana biba ari ikintu kidasanzwe kugira ngo Imana ivuge yego, nta nubwo baba babyizeye. Ni ikintu cyagiye gisubira inyuma cyane, niyo mpamvu dukwiye kwigira cyane ku gusenga kw'abagabo n'abagore ba kera. Ese niyo mpamvu yatumaga abagabo n'abagore ba kera basengaga kandi bagasubirishwa igisubizo yego? Nuko twabonye babaga bari mu bushake bw'Imana, babaga bazi icyo Imana yasezeranye kandi babaga bahuje neza n'ijuru. Twabonye rero impamvu twe twagiye dusigingira nuko twagiye dufata ibitekerezo byo muri Bibiliya, tukumva ko twebwe atariko bikwiriye kugenda. Twagiye dufata ijambo ry'Imana turariyungurura cyane, ngo turinyunzamo akayunguruzo turarikosora, nuko dukoreshanga imitekerereze y'iki gihe. Nyamara twabonye amagambo atubwira ko Imana idahinduka. Twibaje ikibazo, ese Imana ya muri kiriya gihe cya kera yaba yarahindutse? Tubona rwose ko Imana idahinduka, kandi ubwo idahinduka n'ijambo ryayo ntago riba rigomba guhinduka. Kandi twabonye ko uzakuraho n'inyuguti n'imwe, afite ibibazo bikomeye cyane. Niyo mpamvu nawe n'ibyo Imana yatwandikiye mu ijambo ryayo tukwiye kubyizera ko Imana isubiza, kandi Imana yahoze isubiza muri kiriya gihe, niyo n'ubu ngubu igikora. Twabonye ukuntu twebwe ahubwo dusenga twikoreye inarijye, dusenga tuticishije bugufi, dusenga tudahuje n'ijuru. Ni akaga gakomeye cyane. Imana yifuza imitima yacu, Imana yifuza ko duhinduka, none tukagenda tukabona gusaba, ariko birakomeye cyane. Impamvu abantu b'iki gihe badasubizwa, nta nubwo bazi iby'Imana ishaka. Iyo usomye mu Baroma 6:12 umurongo wa mbere wose umuntu awusomye, ariko ubundi harimo amagambo atubwira neza. Igice cy'12 umurongo wa mbere ugakomeza, harimo amagambo meza avuga ngo duhindukire, kandi tumara guhindukira tugira imitima mishya. Nitugira iyo mitima mishya tuzamenya neza iby'Imana ishaka. Rero bavandimwe mwene data, ikintu gikomeye cyane twabonye muri iki cyigisho nuko dukwiye kwigira ku bakera, koko nk'uko ijambo ry'Imana ryavuze muri Yeremiya, ariko cyane cyane tukiga uburyo Imana hari ikintu yabaga yarakoreye imbere mu mutima. Ntabwo bagendaga imbere y'Imana bagifite iyo narijye, ntabwo bagendaga imbere y'Imana hari ibyo batarakemurana hamwe nayo. Kuko iyo dusomye mu rwa mbere rwa Yohana 5:14 byari isomo ryiza cyane, twabonye ko dukwiye gutinyuka imbere y'Imana gusa ari uko turimo turasaba mu bushake bwayo, kandi tugomba kwizera yuko yatwumvishe mu gihe twasabaga duje n'ubushake bwayo. Tugomba no kwizera yuko yaduhaye ibyo twasabaga twamaze kubihabwa. Rero nta kintu cyiza gikomeye cyane nko gusenga uhuje n'ubushake bw'Imana, kandi nta hantu uzamenya ubushake bw'Imana ni uguhindukira ukava mu byo urimo ukajya mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana uzamenyamo ubushake bwayo. Uyu munsi rero turebera hamwe ikindi cyigisho cyiza cyane, icyigisho kitubwira kugendana n'Imana mu isengesho. Reka mbere yuko dutangira, reka twicishe bugufi dusenge. Data twese uri mu ijuru, Mana nziza, Mana y'urukundo rwinshi, turagushimiye cyane. Tugushimiye ko uyu munsi wongeye kwemera ko twigana iby'iki gitabo, uhabwa icyubahiro. Tuje imbere yawe rero turifuza cyane guhinduka. Tuzi neza ko turi mu gihe cya nyuma, tuzi neza ko
abantu bakwiye kuzamuka iki kirere cy'ijuru ari abantu bejejwe nawe. Turakwinginze, komeza weze imitima yacu, twereke buri nguni y'umutima wose, utwereke icyaha cyose cyaba cyihishemo. Ni ukuri turifuza kwezwa nawe Nyagasani, ngwino ubane natwe, tugendane nawe umunsi wose. Sabiye buri mwana wese uri aha ngaha kugira ngo umugambi w'ibi byigisho nzi ko ari mwiza, nzi ko mwami Imana wifuza ko tumenya icyo gusaba mu bushake bwawe icyo ari cyo, kandi urifuza cyane ko imitima yacu iba yahindutse. Uri Imana y'urukundo rero, uri Imana y'inyembabazi, komeza ubane natwe, uduhe guhinduka imitima yacu, kandi uduhe kugira kwizera gukomeye cyane no kwishingikiriza ku isengesho tugusaba, twishingikirize ku masezerano yawe wandikishije. Umwanya wose twataye turifuza ko agahe gatoya dusigaranye twiga amasezerano yawe, kandi ukaduha ubwenge, ukaduha kumenya neza, ndetse ukwagura ubwonko bwacu, ukaduhereza kumenya amasezerano yawe no kwishingikirizaho. Tuzi ko hari byinshi dukeneye, ariko Mwami Imana turagusaba twizeye mu izina rya Yesu kugira ngo byose ubiduhane ubuntu mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nicyo cyatumye ibyanditswe bisohora bya bindi bivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhaniriza no gukiranuka yitwa inshuti y'Imana. Aburahamu yizeye Imana. Uko kwizera Imana byahise bimuhaniza n'iki no kuba inshuti y'Imana. Rero uyu munsi tujye kureba hamwe icyo kuba inshuti bisobanuye. Kugendana n'Imana mu isengesho. Umwigisha hano yatubwiye uburyo we n'inshuti ye yitwaga Valeria babaye inshuti guhera bafite imyaka 7. Ese wowe, ndagira ngo wibaze, ese wowe nawe ufite inshuti ukunda? Ntago iyo mvuga inshuti, ntago nshaka kuvuga inshuti muri kino gihe, uburyo wenda abantu basigaye babanamo ubushuti wenda hari ikintu bagamije, ndashaka kuvuga inshuti, umuntu wumva ari inshuti yawe. Uyu rero yari afite ngo inshuti, babaye inshuti guhera bafite imyaka 7, ntago bakuze bakina gusa, ahubwo mu gihe bari bamaze gukura barakomeje babana inshuti. Kandi biba ari igitangaza cyane, noneho iyo ufite inshuti mukomeza kubana mu bintu byose, abangaba bari inshuti bakabana no mu murimo w'ivugabutumwa, noneho ukanezezwa cyane niyo musengana muhuje buri kimwe cyose, kandi bagakuranga ibintu byinshi bimwe. Rero yari afite inshuti yakundaga cyane nk'uko nawe ushobora kuba ufite inshuti. Rero baje ngo kumenyana bihagije, kuko urumva igihe cyose bari bamaze bagombaga kuba ari inshuti rwose. Rero Valeria ngo yabashaga kumureba, iyo nshuti yabashaga kumureba agashobora gukeka ibyo ari gutekereza nawe mu mutima we. Kandi nawe iyo ngo yarebaga inshuti ye Valeria, yashoboraga kumenya ibyo Valeria ari gutekereza atabanjije kuvuga. Rero muri iki gihe ngo yaje kuvuga ko haje kubonekamo intera, ntago bakomeje kuba bari kumwe ahantu hamwe, ariko ngo ubushuti bwabo bwakomeje gukomera, ngo bakomeje kujya bavugana, kandi nta nubwo ngo buri wese iyo yabaga avugishije undi, wenda mu buryo wenda bwa telefone, undi yahitaga amumenya akahita amenya ijwi rye, kandi bakahita batangira kuganira, kandi ngo bagasubukurira aho bari bageze. Ni ukuvuga ngo bari inshuti pe, basangiraga umubabaro, kandi iyo umwe yabaga ababaye ntago wabonaga undi yishimye, ahubwo umwe yababazwaga n'uko inshuti ibabaye. Baje ngo gukomeza kuba inshuti hashira igihe kinini cyane biranakomera, nuko akajya umwe yabahangayitse undi akamuhangayikira. Yabaga ahangayikishijwe rero buri nshuti, yabaga ahangayikishijwe n'uko yahemukira iyo nshuti ye, akaba yahangayikishijwe n'uko yamuvugaho nabi cyangwa akamukorera ikintu kitari cyo, ku buryo yababaza inshuti ye. Ni urugendo rero rwinshi wakwigira ku bantu benshi baba inshuti nyazo muri iki gihe, ariko twabasha kubyigiraho uburyo natwe dukwiye kugirana isano n'Imana, uburyo muri iki gihe dukwiye kugirana isano n'Imana. Imana irashaka gutura muri twe binyuze muri Mwuka Wera, ishaka guhinduka umugabane w'imibereho yacu nituyimenya by'ukuri, nk'uko uyu yari amaze kumenya agasobanukirwa n'iki inshuti iri gutekereza. Rero Imana nituyimenya by'ukuri,
ntituzakenera kubibwira abo turi bo mu gihe dutangiye gusenga, ntago tuzakenera kubibwira abo turi bo. Uyu Valeria n'inshuti ye ntago umwe yabaga ari hirya kure ngo ndavuge ngo nde ayoberwe ijwi rye. Oya, kubera igihe kinini bari bamaranye ngo umwe yabashe kumenya ijwi ry'undi n'undi amenya ijwi ry'undi. Biratangaje cyane. Reba nawe muri iki gihe ushobora kuba ufite inshuti, ese kubera iki habaho ukuba wamenya inshuti yawe ariko uwundi muntu yawe yaguhamagara wenda ntumenye uwo muvugana uwo ari we, kandi atari uko mutaravugana ahubwo wenda igihe gito yamwajyaga mukunda kuvugana. Rero hari amagambo aboneka mu ijambo ry'Imana avuga abantu Kristo yabwiye ngo mugende sinigeze mbamenya. Bariya abantu bambwiye ati Imana ko twahoranaga nawe, ko twigishaga mu izina ryawe, ko twahoze imbere yawe, ariko Imana yababwiye ati mugende sinigeze kubamenya njyewe. Kuko ntago nk'uko tubibona ahangaha Imana irifuza ko imibereho yacu tugirana ubushuti nayo, ntago ari ukuza ntago abantu bose uko mwiganye ari uko mwakomeje kuba inshuti, kuko ntago mwigeze mugirana igihe kinini cyane, ariko umuntu mwabanye, umuntu mwari mufatanyije utuntu twose, umuntu wari umaze kumenya n'iki gihe ntekereza ko akiri inshuti yawe. Rero Imana nayo irifuza kuba inshuti yacu, ishaka gutura muri twe inyuze muri Mwuka Wera. Rero izahita imenya amajwi yacu kandi natwe tuzahita tumenya ijwi ryayo. Ntabwo ushobora kumenya ijwi ry'umuntu atari mutirirwana. Uzumva neza cyane ko wenda nk'ababyeyi wenda batagikunze kubana n'abana babo, ijwi ry'umubyeyi ashobora kuyiyoberwa, ariko umubyeyi iyo yafashe umwanya akabana n'umwana we ntabwo ashobora kuyoberwa. Umwana ntabwo ashobora kuyoberwa ijwi ry'umubyeyi nubwo ataba yavugira nubwo yavugira kure, umwana ahita amenya akamenya neza ati umubyeyi wanjye araje. Ndetse abenshi tujya tumenya n'impumuro z'inshuti zacu, akavuga ati nyamara kanaka ageze hano. Tuzatangira rero kuganira ibituri ku mutima duhereye aho twari twasubukuriye ubushize. Nk'uko mubizi inshuti ni ikintu kiba gikomeye cyane, aho ibyo muganira ibyo muba muganira buri munsi biba bihuye. Tuzayibwira igihe dushavuye. Hari ese inshuti yawe ninde ubwira igihe ushavuye? Abenshi uzi ko bahita bagenda bakabwira iyo mfite inshuti koko y'ukuri, abenshi bahita bajya kubwira inshuti yabo. Rero Imana nifuza ko muri iki gihe ariyo itubera inshuti. Hari ikintu wenda tutari kumvikanaho n'inshuti yacu dushobora kukiganiraho. Ntago ari abantu b'inshuti muri iki gihe wenda ashobora kuba bafite uburyarya, ashobora kugira ikibazo ku nshuti ye ntayibwire, ariko Imana nifuza ko turenga ibyo ngibyo. Irifuza ko tube inshuti yacu, inshuti yayo, tukayibwira ikiri ku mutima. Niba ari ikintu tutumvikanaho tukayibwira. Ntabwo Imana ishaka ko dutera imigeri. Hari abantu benshi Imana ivuga ngo bagende gutya, akavuga ati kuba inshuti y'Imana biragoye, iransaba ibintu ngiye ntarimo ndumva. Ariko Imana irifuza ko tuganira ibyo tutari kumvikanaho. Ntago abantu babashije kumenya Imana, kuko iyo baza kumenya Imana bakayisobanukirwa neza kuntu Imana ari urukundo, ukuntu biryoha kuba inshuti n'Imana. Ntago bari kuhita bagenda, ahubwo bari kubwira Imana niba hari ikintu cyabananiye, ati Imana ko ibi bintu bimeze gutya na gutya, tukayibwira nk'inshuti. Ntago Imana ari umutegetsi uri aho ngaho w'umunyagitugu. Hoya, Imana irifuza ngo kuba inshuti yacu. Igihe duhuye n'ibintu tutari kumvikanaho, igihe ibintu byatunaniye, ntabwo dukwiye kwivumbura ngo tugende, ahubwo dukwiye kuza imbere yayo nk'inshuti, tukayibwira inshuti yanjye ibi ngibi bimeze gutya na gutya. Niba tubabaye, niba turi kurira, ese iyo ubabaye wowe ni hehe wirukira? Ushobora kuba wirukira ahandi hantu, ariko Imana irifuza ko uyu munsi muri iki gihe cya nyuma wirukira ku nshuti. Ni waratinze cyane kuba ufite udafite inshuti nka Yesu, waratinze cyane. Niyo mpamvu iki cyisho kije kutubwira ngo sanga Yesu. Dufite indirimbo nyinshi mu gitabo cyacu cyo guhimbaza, indirimbo nyinshi. Hari izivuga ngo nta nshuti nziza nka Yesu, nta n'imwe. Hari izivuga ngo Yesu mukunzi wanjye, Yesu ni ukwiye kuba umukunzi wacu twese.
Yesu harivuga ngo Yesu niwe nshuti hebuje ngo iyamaganya agucogoje niyo yomora intimba zo mu mutima wawe ngo Yesu niwe nshuti ihebuje nutaka zakuramira nutaka zagutabara biratangaje cyane kuba Yesu ari inshuti ihebuje gutyo ijambo ry'Imana itubwira neza ko abanzi bawe bazabaho mu rugo rwawe dukeneye kwiga muri iki gihe tukiga ijambo ry'Imana neza tukaricukumbura ntago navuga ngo dukwiye gukunda ababyeyi bacu dukwiye gukunda imiryango yacu ndetse n'inshuti ariko hari inshuti idaterana mu makuba twabonye ko ibyahishuwe bitugaragariza neza ko hari abazatuvaho hari abantu kubera iyi si tugiye kujyamo hari abazatwanga ndetse n'ubu byatangiye gutangira itegereze neza mu muryango wawe hari ibyo ababyeyi batari kumvikanaho hari ibyo abana batari kumvikanaho hari ibyo utari kumvikanaho n'inshuti zawe ndetse bikakuviramo ko bashaka kukureba nabi hari ibyo abagabo batangiye kureba abagore babo nabi kubera ko batari guhuza bimwe ese kubera icyari kuza urwango rungana gutyo ariko mu gihe urwo rwango rwatangiye kuza Yesu ni inshuti ihebuje birababaje cyane ko tutashatse kuba inshuti y'Imana mu gihe guhera kera ariko Imana iracyateza amaboko irifuza ko mwatangirana urugendo irifuza ko mwamenyana irifuza kumva ijwi ryawe wikerererwa rero kuko nukerererwa Imana izakubwira ati sinigeze nakumenya kandi warahoraga imbere yayo ariko ukaza uhindagurika ugenda ntago wigeze ubyudinga ngo wubake neza umushyikirano nayo ubishutiye bihebuje Imana rero iteza amaboko nshuti yanjye uwo wita inshuti yawe yego ni inshuti yawe ariko hari igihe ibintu bigiye guhinduka kubera ko mutizera ibintu kimwe ukeneye kugira inshuti mwemeranyaho ibintu byose nubwo rwose hari ibyo iyo nshuti yawe yemera inshuti yacu Imana nubwo Yesu hari ibintu yemera wowe biri kugucirahe iteka ukabona ntago uragera kuri urwo rugero gisange Imana iratubwira ngo yibwire ibyo mutumvikanaho mbese nk'inshuti magara dushobora kuba hafi Imana ku buryo dushobora kureba mu maso hayo igihe icyo ari cyo cyose mu mibereho yacu ya buri munsi muri Zaburi igice cya 32 umurongo wa 8 haravuga hati nzakwigisha nzakwereka inzira unyura nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho nta handi hantu ukwiye gukura inama zawe nta yindi inshuti ukwiye kugenda nayo buri munsi kuko ukwiriye kugira inshuti Yesu kugira ngo ibane nawe ikwigishe ikwereke inzira nziza ukwiye kunyuramo igihe turi ahantu dukorera igihe uri ku ishuri niwe uri umunyeshuri igihe uri umuntu w'umucuruzi igihe ahantu hariho hose ukorera dushobora kuba wenda uri umucuruzi ukawagiye kuba ugiye kugura ikintu kandi utarukuriye kugura cyangwa ugiye gukora ikintu utarukuriye gukora icyo gihe ntabwo uburi ku mavi usenga igihe uri ku mavi usenga uri inshuti y'Imana muhora mugendana nyamara iyo utari inshuti yayo ubasha kugura icyo kintu kidakwiriye nyamara igihe uri ku mavi usenga buri munsi ukaba wishingikirije ku jambo ry'Imana uzahita uba maso umenye iby'Imana ishaka uzahita umenya ko ibyo bintu Imana itabyishimiye icyo kintu ntago uzaba ukikiguze ariko igihe uzaba ufite inshuti zo mu isi izo mudahuje kwizera kumwe ni ukuvuga ngo nizo uzagisha inama nicyo kibazo kiri kuba muri iyi si abantu bazaguhatira gukora ikintu kubera ko utari kumwe n'inshuti yawe Yesu kubera ko twabonye neza tujya gutangira uko kugendana n'Imana mu isengesho icyaricyo icyo kuba inshuti y'Imana bisobanuye igihe rero utazaba uri kumwe n'Imana icyo kintu kidakwiriye uzakigura uzagisha inama abandi ntabwo uzagisha inama Yesu ahubwo uzagaruka nyuma warangije kujya ku kibuga cya Satani maze ubone ko guhera ko uyibwira ibyawe n'impamvu Imana twayigize ntabwo ariyo twagize nyambere rero bantu b'Imana dukeneye guhindukira tugasubira ku soko tugashaka inshuti y'ukuri uko rero iyo tubaye maso igihe tubonye umuntu ukeneye ubufasha runaka tukabona
mu maso hayo iratubwira iti yego uyu muntu akeneye ijambo ry'Imana akeneye kumukomeza genda uvugane nawe ariko igihe uzaba uri mu majyejuru uri kumwe uri kwihuta uri kumwe n'abandi icyo gihe utari kugendana n'Imana wishingirije ku bandi nta nubwo uzigera umenya ko umuntu akeneye ubufasha mureke tugire Imana nyambere Imana ntago ari umuntu nk'umunyabubasha uri yo mu kirere ntago ibintu bikeneye guhinduka imitekerezo yacu igahinduka imitekerezo twayunguruye igahinduka Imana ntago iri mu kirere gusa ntago ari umuntu dukwiye gufata iby'urutonde rw'ibyo dushaka guhaya ntabwo rwose ari umuntu dukwiye gushikiriza urutonde rw'ibyo dushaka guhahira mu ijuru benshi bajya imbere y'Imana bagiye kuyibwira ibyo bashaka bakihuta cyane bakayishyikiriza urutonde rw'ibyo bashaka ahubwo irashaka ko tuyambaza mu bintu byose ntago ishaka ko nitugera mu bihe bikomeye abari bwo tugenda imbere y'Imana ngo turayishaka ikwiye kuba inshuti yacu ikwiye kugendana natwe ikavunagana natwe umunsi ku munsi muntu w'Imana ukwiye kugendana n'Imana mu nzira aho ujya hose watega imodoka mukajyana kandi aho twaba turi hose cyangwa icyo twaba turi gukora cyose imitima yacu ikwiye kuba iri kumwe nayo buri mwanya Muvandimwe twatangiye tuvuga iby'urufunguzo rw'isengesho risubizwa uyu munsi turi kubona urufunguzo rukomeye cyane ntago dukwiye kuza imbere y'isengesho nirikomeza ntago dukwiye kuza imbere y'Imana ngo tuyite tugenda tuyisigaho ngaho tuyisizaho twadupfukamyaho ngaho dukwiye kugendana nayo mu isengesho bisobanura uko kuba inshuti y'Imana ari byo itegereze Enoki wagendanye n'Imana ese byaje kumuviramo iki yaje kujyanwa mu ijuru kuko yaje gusangwa neza ko ari umugabo ushyitse kuko yagendagana n'Imana mu isengesho mu gitabo cyitwa kugana Yesu cyanditswe na NG White haravuga hati isengesho ni ukugurira Imana umutima nk'uko umuntu aganira n'inshuti ariko nshuti zanjye mwumve neza ese wowe waba wasengaga gute ese wajyaga imbere y'Imana wumva ni ugiye kubonana n'umuntu uteye ubwoba Oya Imana irashaka ko isengesho ryacu riba kuvugana nk'uko uganira n'inshuti niba warigize kugira amahirwe ukagira inshuti kuko ukuntu waganaga n'iyo nshuti ibyo ntibiterwa n'uko ari ngombwa ko tuyimenyesha abo turi bo ahubwo ni ukugira ngo tubashishwe kuyakira isengesho ntitumanurira Imana ahubwo nituzamura rikatugezayo Amen Nituvugana n'Imana nk'abaganira n'inshuti gusa ahubwo uko turushaho kuvugana nayo niko nayo izarushaho kutumenyesha ibiri mu mutima wayo Amen murumva aho bwa bushake bw'Imana buri aho tuzamenyera ubushake bw'Imana n'igihe twagenaye n'Imana mu isengesho izagira itubwire ubushake bwayo niduhora dushyize Imana imbere tukagundira imitima yacu kugaragaza abandi ishimwe no guhimbaza Imana tuzakomeza kugaragaza itoto mu mibereho yacu iby'iyokamana amasengesho yacu azagira isura nk'ay'ikiganiro tugirana n'Imana mbese nk'uko twaba tuganira n'inshuti tugira ibiyoberana byayo buri wese ku giti cye mbega ukuntu muri iki gihe dukwiye kwiga kuba inshuti y'Imana icyari cyo igihe rwose bigiye kugaragara ko tugiye kugira abanzi benshi ariko Imana irifuza cyane ko tuba inshuti yacu ibihe byinshi imitima yacu tuzumve gurumana igihe azajya aho atwege aho azajya aba atwegereye ngo dushyikirane nk'uko yashyikirana na Enoki ese reka twitegereza abakurambere bacu ba kera Iyo ntekereje ukuntu bagendaga ngo bari gutwikwa ariko ngo bakaririmba bagahimbaza Imana utekereza ko izo mbaraga zavugiye mwene data niba utarabaye inshuti y'Imana koko ngo ube uganira nayo nk'inshuti ubwo ngubwo bizagenda bite igihe uzaba ubu ngubu uyitinya ugenda ariko wahuye n'ibibazo ese uzahitabaza muri ako kanya Oya Imana yashaka kutuma inshuti yayo irashaka ko nitugera no muri ibihe byayo bikomeye kuko izaba ari inshuti yacu izahita imenya neza ikabana natwe ikaduha umunezero ngo abagabo abagore b'icyo gihe bagendaga bari kuririmbira abagabo babo reka Imana irusheho kutwumvisha iki kintu igihe ibi bintu bizahinduka imibereho y'umukristo imibereho yawe mu gihe izahinduka rikuve muri kwa kundi kumva utinya Imana
rega imana tukwiye kuyitinya ariko imana ntago imana ikeneye kuba inshuti yacu mwene data iki kintu nacyo ukwiye kukimenya ukayisanga igihe ibintu byose iyi mibe yacu izaba igengwa n'imana tugendana nayo hazagaragara kwicisha bugufi uziyoroshya mu mutima uzaba ufite ubugwaneza igihe uzaba ubona na Yesu uzaba ufite ubugwaneza ntabwo uzongera kurakara nk'uko byahoraga oya kuko uzaba ufite inshuti Yesu izaba iri kugusiga imico yayo umunsi ukeneye kugira imico nk'inshuti yawe ukuntu twatanye tubona rero iyo yabaga afite inshuti kandi iyo ufite inshuti muhuza imyitwarire ntago iyo inshuti ikunda yanga imyambarire yawe wenda ugerageza uburyo bwose naho niyo iyo wajyanye nayo mu guhaha ugerageza kugura ibyo inshuti yishimira iyo muri gusangira ibyo kurya niba iyo inshuti yawe itishimira ibyo byo kurya uza imibereho yawe izahinduka kuko iyo inshuti yawe utangire urye ibyo ikunda rero Imana irifuza turifuza natwe kumenya ibyo iyo inshuti yacu mu ijuru ikunda rero mu gihe utara hazabaho umuvurungano cyane hazabaho ikintu gikomeye cyane igihe utarajye wivumburira ibyo inshuti yawe yo mu ijuru ikunda ntushake kugenda nk'uko inshuti yawe igenda dukeneye uku kwiyoroshya dukeneye kugendana n'Imana mu isengesho ese iki kintu cyo kuba inshuti y'Imana gisobanuye gute kuvuga ko uri inshuti y'Imana ni ikintu kimwe nyamara none ikindi kintu cyo kuba uvuga ko icyo kuba iyo yavuga ko uri inshuti yayo nacyo ni ikindi mu kizirikane nituba inshuti zayo bisobanuye ko yuko izaba izi yuko tuyikunda kandi ishobora kutwiringira n'umutima wayo wose uku niko kuri reka tutekereze cyane ku bya Aburahamu Aburahamu ntiyari afitanye n'Imana isano ituje kandi itazwi n'abandi bantu ntabwo abandi bantu babasha gushidikanya ko Aburahamu atari inshuti y'Imana ese ubu bimeze bite yari azwi mu gihugu hose ko ari inshuti y'Imana Bibiliya ivuga ibi nk'umurage wasizwe n'imibereho ya Aburahamu nicyo cyatumye ibyanditswe bisohora bya bindi bivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhanirizwa no gukiranuka yitwa inshuti y'Imana aya magambo aboneka muri Yakobo igice cya 2:23 kuri njyewe icyo gito kiruta cyane indi mirimo yose umuntu yakora Imana na Aburahamu bari bafitanye ubushuti bukomeye ku buryo Imana yemeraga Aburahamu kuyigira inama ku bijyanye n'imigambi yayo biga ibintu bikomeye cyane reka dufate urugero kuri iki kiganiro kiri mu itangiriro igice cya 18:20 kugeza ku 33 ikiganiro cyerekeye uburyo bwo kurimbuka kwa Yesu na Gomora byagenze mbese hari ubwo waba warigeze utekereza uko byari kugenda iyo Aburahamu akomeza gusaba akarenza uko aho yagarukiye mbese Imana iba yararetse kurimbura iriya midugudu ku bw'umuntu umwe cyangwa babiri bakiranuka birashoboka ko urugi rw'imbabazi za Sodomu na Gomora rwari kongerwaho iminsi mbere y'uko rukingwa kubwo gusaba kw'inshuti y'Imana Aburahamu Aburahamu si umuntu wenyine wajyanye n'Imana ubushuti bw'imbisi ku buryo yari kugira Imana inama ariko reka turebe nanone Mose ibya Aburahamu murumva ko bikomeye cyane Imana yaje kumugisha inama reka turebe nanone Mose ubugiye yagendana n'Imana kandi akaganira nayo iyo urebye mu gitabo cyo kuva 33:11 hatubwira aya magambo ngo Uwiteka akavugana na Mose barebana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye mbega amahirwe twivukije reka turebere kuri aba bakurambere ba kera igihengo kimwe ubwo barimo baganira ubwo Imana yari iganira na Mose Imana yararakaye cyane kubera ko hasi mu kibaya abana ba Isiraeli bari bakora igishushanyo cy'inyana muri zahabu kugira ngo bakiramye murabyibuka neza cyane hejuru y'ibyo rero Imana yarakoreye ibintu byinshi byiza hejuru y'inshuro zose yarabarukuye hejuru kuntu yari yabanye nawe hejuru kubashakira inzira mu mazi no kubagaburira manu mu buryo bw'igitangaza bari bagishidikanya yuko ushobora kubayobora ikabageza mu gihugu cy'isezerano ni ukubahindukirira indi mana mu gukora inyana za zahabu abisirayeli bari bakuyeho isezerano bari baragiranye n'imana icyaha cyabo rero cyaje gutuma imana ibabara maze imana ibwira Mose iti none genda unyihorere cyane uburakari bwanjye bubagurumanire mbawe dimbure nzaguhindura ubwoko bukomeye amagambo wayabona mu kuva 32:10
ariko icyo gihe ntago Mose yigeze abyemera ngo Mose yarahakanye atangira ngo kwinginga Imana ibi bisa naho bitavuzwe nawe niko yabwiye Imana ariko murumva ubu byabaga n'inshuti yayo mbese iramubaza ati mbese ugiye kurimbura ubwoko bwawe hejuru y'ibyo bagukoreye byose kugeza amaginga ya abanzi baba bazavuga bati yemwe iyi mana yakuyeho ubwoko bwayo muri Egiputa noneho kugira ngo ibahe umugisha mu buryo bukomeye irabarimbuye mana bizatuma abanzi baba bananirwa gusobanukirwa n'uwuriwe uyu ntabwo ari umugambi mwiza ndakwinginze ntubikore Imana yacu iratangaje Imana ni inshuti y'ukuri Imana yarabaye inshuti ya Mose inshuti ya Aburahamu reba uburyo Mose yatinyuka kujya imbere y'Imana akayibwira ibiri mu mutima we ariko wowe inshuti yanjye ubu ngubu ushobora kuba uri guhura n'ibintu bigiye bitandukanye ariko ukaba utazi imbere y'Imana ngo uyibwire dukeneye kwigira kuri aba bantu ba kera kuko igihe turimo igihe tugiye kujyamo gikomeye cyane dukwiriye gusaba Imana tukayisaba nk'inshuti yacu Igitangaje hano Mose yagaragaje icyifuzo cyo kwanga umugambi w'Imana ayisaba guhindukira Imana yari yavuze ariko Mose ibyo yari yumvishe ntabwo byari bimunejeje yari akunze mbega kuna abantu bari barahindutse ese wowe Imana iza kukubwira ati genda wihorere nzaguhindura ubwoko bukomeye ariko Mose yari akunze bari abavandimwe be yari yumvaga bahabwa andi mahirwe ibwira Imana guhindura ibuze uburakari bwayo bukaze irayibwira Imana iti mana bagirire neza reka kugirira nabi ubwoko bwawe isonyo ku murongo wa 12 mbese Imana yasubije ite inshuti yayo yari isabanye ubutwari Imana yasubije ite Mose ibyanditswe kuri igitekerezo mu gitabo cy'abahanuzi n'abami igitabo cyanditswe na Ellen G. White niba Imana yagambiye kurimbura Isirayeli ninde wari kubasabira imbabazi ese ninde wari usigaye wo kubasabira imbabazi Mose yashaka kuvuga ati n'ubundi njyewe ndacyariho akirebaho ariko ni bangahe batari kureka abanyabyaha bagakiranirwa urubakwiriye bagahanirwa urubakwiriye ni bangahe batari kunezezwa no gukira uwo muruho n'umutwaro kuko Mose yarakoraga cyane ni bangahe bari kuhita bavuga ati uyu muruho n'ukuntu twa twaritanze reka bituveho ariko uyu Mose yari afite urukundo dukwiye kumwigiraho Mose yaritegereje abona ko ahari gucika intege n'umujinya hashobora kuboneka ibyiringiro yari yaramaze kumenya Imana yari ariko twebwe ntago turasobanukirwa n'Imana bene data dukeneye kwihuta cyane tukiruka tugashaka gusobanukirwa n'Imana Imana y'urukundo rwinshi cyane iyi Mana uyu munsi yabashe kubona ko aha hantu hari uburakari n'umujinya umeze gutya Imana ibona ko havamo ibyiringiro amagambo y'Imana ngo nyihorera ntiyayumvise nk'umubuza ahubwo yayumvise ko kwari ukumushishikariza kubavuganira yari yarabusobanukiwe n'Imana yumvise neza ko Imana ishaka ko Mose abavuganira byerekana ko nta kindi gishobora gukiza Abisirayeli uretse amasengesho ya Mose ariko niba ahita akambi atyo Imana yajyaga kureka ubwoko bwayo iki gitekerezo ntabwo ari urugero rw'uburyo Imana irakara n'uburyo Mose yashize amanga bihagije agasaba Imana kureka uburakari bwayo maze nayo ikareka imigambi yari ifite ahubwo tuhakura none urugero rw'uko Imana Guko Imana yarakariye Mose gusabira yararikiye Mose gusabira Abisirayeli kugira ngo igire icyo bakorera ubutabera bwasabaga ko Abisirayeli barimbuka amasengesho y'umuntu usabira abandi rero gusa niyo yari kuba uburyo batuma Imana ibagirira impuhwe ikabakiza ese wowe ni kanga ujya usabira abandi Imana yari ibizi yashobora kwiringira Mose kuri inshingano maze nk'inshuti yayimubwira ibyo yendaga gukora Imana nayo yari yarasobanukiwe Mose neza yari yarasobanukiwe Mose urukundo rwe rero hano hari ikintu gikomeye cyane cyo kwitwa ubushuti twatangiye tureba umwe abasobanukiwe n'undi n'undi asobanukiwe n'undi Mose yarasobanukiwe neza ko ibyo bintu Imana yavuze biravamo ibyiringiro uyu Imana nayo yari isobanukiwe Mose ko nta kindi Mose ari buze gukora usibye gusabira bene wabo maze nk'inshuti yayo imubwira ko ibyo yendaga gukora nuko Mose nk'inshuti y'Imana yari isobanukiwe neza Imana iyo ari yo
akora icyo irarika ryamusabaga. Imana rero ishaka kujyana natwe isano nk'iriya uyu munsi. Uyu munsi irashaka abavugira abatakambira abandi nka Aburahamu na Mose bazagara mu cyuba bakavuga ubwoko bwayo kugira ngo itarimbura igihugu. Ariko wowe dore uri muri isengera wenyine, tugeze mu bihe bikomeye, ntabwo uri gufata umwanya ngo usengera abandi ngo abandi bantu bagiye kurimbuka ngo basengere bahabwe imbaraga bashe kugira amaso babashe kureba. Imana irashaka abantu rero bazifuza kuyimenya byimbitse ku buryo ishobora kubita inshuti yayo ikabiringira n'umutima wayo wose, maze ikabararikira gusaba ibindi byifuza ko bisohoza. Mbese dufite ubushake bwo kuba inshuti y'Imana? Amenshi masengesho yacu muri iki gihe aho kugira ngo abagizwe no kwingingira ubwoko bw'Imana ngo bukizwe cyangwa se ngo abasabire ayandi mahanga yazimiye ngo akizwe arafunganye kandi yuzuyemo kwikunda. Amenshi masengesho yacu ameze nk'imikino y'ubudahendwa abantu. Umwanditsi witwa Eric Rudy asobanura amasengesho nk'aya mu magambo akurikira. Mu byamwuka amasengesho y'ubudahendwa abantu abashyira ku kwirebaho ni kangahe ujya usenga wirebaho inarigiye yarakwishe. Nibyo nituvuga ngo tugiye gusenga twashyize inarijye yacu hasi. Abandi benshi basenga bameze nk'urwenya, gusaba guhumurizwa no kwikurindwa, kurangiza inshingano ku gihe gisabwa n'amategeko, kuyobora ibiganza bakora umurimo wo kubaga abantu, gutsinda ibizamini. Ni gutyo amasengesho yacu yemerewe guha umugisha ifunguro. Turi kwirebaho gusa, aha buri gihe atwerekeyeho, buri gihe aba ari kugendera twirebaho. Iyo ni ikimenyetso kigaragaza ko mu mutima wawe ufite inarijye. Isuzumwe mwene data, kuko Imana irashaka ko tuba inshuti yayo. Kandi nubwo gusenga ibyo dukeneye atari bibi, nubwo dukwiye natwe kwisengera, isengesho ry'amateka y'imibereho ni isengesho ry'umwuka kandi ryubakiye ku ihame ryo kwiyibagirwa. Isengesho ry'ukuri, isengesho ririmo guhumekerwa n'ijuru, isengesho rikuraho imisozi igaturisha imiraba, si ikintu itorero ryo muri iki gihe rimenyereye, ntabwo ari ikintu abantu benshi bamenyereye. Nibyo rwose, Imana yita kuri buri kantu kose kaboneka mu mibereho yacu. Ishaka ko tuyibwire ibintu byose nk'uko twabibwira inshuti yacu rituzindi. Nyamara ntishaka yuko tugarukiraho. Abaturanyi bacu batuzengurutse, abo dukorana, abo twigana mu ishuri, ntibari bagira amahirwe yo kumenya, ntibari bagira amahirwe yo kumva urukundo rwo kwitwa inshuti y'Imana icyari cyo nk'uko twebwe twarugize. Miliyoni nyinshi z'abantu ku isi basonze agakiza, ariko twebwe turayobera tukabiseka. Inshuti y'Imana dukeneye guhinduka mu mitima yacu, dukeneye kujya imbere y'Imana. Mu gihe turi kujya impaka ku nyishu z'idini no guteranya inama nini z'amakomite kugira ngo tuganire uko amatorero yacu yakura, abizera bari mu gihugu nka Iran, za Korea y'Amajyaruguru barimo baricwa bazira kwizera kwabo. Mbese ibyo turabizi? Mbese ibi tujya tubisengera? Mbese nibura tujya tubyitaho? Igihe twizirikana twenyine mu masengesho bigaragara ko tutasobanuye rwose uko umutima w'Imana umeze, tuba tutarayimenya, ntitubona amarira n'agahinterwa n'ababazwa n'abari kuzimira. Ntidusobanukirwa n'uko umutima wawe umeze nk'uko bwari mu mwijima. Tuzahinduka abafatanyabikorwa nayo mu murimo, tuzaririra igihe nayo irize nk'uko twabonye ko tugomba kuba Imana ibabarana natwe. Igihe irize, igihe Imana nayo ibabajwe n'ubwoko bwayo bw'iki gihe burimo buratakara, natwe abantu b'Imana bari kwisekera, ariko dukwiye kurirana nayo kandi tuzasenga umutwaro ifite. Ntabwo ari iyacu. Imana ikeneye ko tuba inshuti yayo, tukababarana nayo, tugasenga. Ubu ni bw'inshuti y'Imana tuzatangira kwiga gusenga amasengesho y'amateka, amasengesho agamije guhindura isi nk'uko abagabo n'abagore ba kera basengaga. Ariko hari ikindi dukwiriye kumenya. Dukwiye kumenya gusenga duhumekewe na Mwuka. Igihe dusoma ibitekerezo by'amasengesho ya kera ukuntu yasubizwaga, biboneka mu Byanditswe Byera, bikora ku ntekerezo zacu kandi ni cyane abagiye batsinda ku rugamba, igihugu byagiye bigarurira ibindi bihugu, abantu bagiye bavanwa mu bubata n'umwijima, n'ibindi byinshi. Iki cyari ikibanze Imana yari ifite mu bihe bya Bibiliya, kandi cyari icyifuzo cyayo. Iki kiracyari icyifuzo cyayo n'uyu munsi. Bityo rero rumwe mu mfunguzo z'ingenzi zo kwakira isengesho risubizwa nk'abagabo n'abagore ba kera bo mu gihe cya kera, ni ukwiga gusenga dukurikije ibyifuzo by'Imana. Imana irifuza ko uyu munsi abana bayo bakira. Ese wowe uri gusengera iki? Tubona ibyifuzo by'Imana bihishurwa bwa mbere kandi mu buryo burushije ubundi gukomera
mu ijambo ry'Imana. Itwishure binyuze mu ijambo ryayo, ni mu ijambo ryayo ivugana natwe, kandi ijambo ryayo niryo iriha urufatiro amasengesho yacu. Ntabwo ukwiye gusenga utabanje kujya nija ijambo ry'Imana ritwereka ibyifuzo by'Imana. Tubona umutekano binyuze mu gushora imizi mu ijambo ryayo, kandi Mwuka Wera ashobora kutwigisha gusa igihe dushora imizi mu ijambo ryayo. Amagambo mwiteho cyane. Ibyahumetswe biratubwira biti nitwegera Imana nayo izatwegera, kandi icyubahiro cye kizaba kiri imbere yacu. Izumva, izumva kwinginga kwacu, itwigishe gusaba ibyo yarahiriye kuduha. Ntahandi rero uzigira ubushake bw'Imana. Egera Imana. Kenshi cyane twagiye dusengana kwikunda, tugasaba ibidahuje n'ubushake bw'Imana. Aho gusaba ibyo Mwuka Wera yakwifuza ko dusaba, twagiye dusaba dukurikije ibyo kamere yacu ishaka. Nk'uko Yakobo igice cya 4:6 habivuga ati, murasaba ntimuhage kuko musaba nabi, mushaka kubyahisha irari ryanyu ribi. Dushime Imana kuko n'Umwuka adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi ko dukwiye gusenga. Amen. Ariko Mwuka ubwe niwe udusabira iminiho itavugwa, kandi irondora imitima izi ibyo Mwuka atekereza, kuko Mwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Amen. Mu gihe dusenze tubikuye ku mutima, nubwo twaba twihenda, Imana, mbega ikintu cyiza cyane ngo Imana izahindura amasengesho yacu yo kwikunda kugira ngo atuzanire ibyiza kandi ayiheshe icyubahiro, kandi mu buryo bwagutse. Iki nicyo dukeneye. Abantu b'Imana dukeneye gukunda Imana cyane, dukeneye kuyegera. Ukuntu twagiye dusenga amasengesho ari mwinarige no kuyibona, ariko Imana ikagenda isubiza. Ariko Imana irifuza ko uyu munsi duhindura imitekerereze. Ikirenze guhindura amasengesho yacu hagati y'isi n'ijuru, dushaka yuko ihindura ubwacu, ikaduhindura kandi ikatwigisha uko dukwiye gusenga. Ariko murumva ukuntu dukeneye Mwuka w'Imana, ukuntu Mwuka w'Imana agenda mu masengesho akayayungurura akayakuramo ibyo bintu byose bibi. Dushaka yuko ibyifuzo byacu bihinduka ibyifuzo byacu, kandi ibyifuzo byacu bigahinduka ibyayo. Imana ibyifuzo ifite muri yo, natwe akaba ari byo bibi byacu, kuko ni inshuti yacu. Ibi bintu rero turi kuvuga ngo birashoboka nitubyemera, ariko Imana irashaka kandi ifite ubushobozi muri ubwo buryo kudusanisha nayo ubwayo. Izahindura ibitekerezo n'imigambi yacu dufite ubu bipfuye, ku buryo kumvira ubushake bwayo bitazaba bikidusaba imbaraga, ahubwo ari ugusohoza ikiturimo. Amen. Bityo rero ntituzifuza gukora ibyifuzo binyuranye n'ubukristo, ahubwo tuzaba tugurumana ubushake butagamburuzwa bwo gusohoza imigambi y'Imana. Ibi nibyo byiza biva mu kwiga gusenga duhumekeye na Mwuka. Mbega ukuntu abantu b'Imana dukeneye gusaba uyu Mwuka w'Imana. Kubera amaraso ya Yesu Kristo, amasengesho yo gukiranuka atwikira yacu. Dushobora rero kugira icyizere yuko amasengesho yacu agera ku ntebe y'ubwami mu cyumba cy'umwijuru, kuko yatubwiye kandi icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora kugira ngo Data yubahirizwe mu mwana we. Bega twe gushima Imana igitambo cya Yesu Kristo, ngo nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Ese ni usaba ikintu kitari mu bushake bw'Imana? Mu gihe benshi bavuga ko bizera isengesho, umugabo cyangwa umugore ujyana na Kristo isano yihariye kandi yimbitse, ni wowe wenyine uzajya mu isengesho ryo mu rwiherero, aho nta jisho ry'undi muntu ushobora kumureba, agakinga urugi, agakirana hamwe na Yakobo nk'uko Yakobo yakiranye n'Imana. Yosuwa na Mose avuga ati, sinkure kurutampaye umugisha. Ni ryari wigeze kujya imbere y'Imana ukanga kuhava utarabona umugisha wayo? Mfite ibyo mfite ubushake bwo gukirana ijoro ryose, niba guhabwa umugisha ari icyo bisaba. Uyu muntu ushaka umugisha w'Imana wahagiye ashobora no kuvuga aya magambo akavuga ati, ndakirana ijoro ryose niba koko guhabwa umugisha ari cyo bisaba. Ni bangahe bashobora gukirana ijoro ryose? Ahubwo ko twarebye na rapine uburyo yamaraga amasaha arindwi, ariko benshi cyane bashaka kunanirwa kubishyikira, bakavuga ibyo bintu bishoboka bite, umwanya wawe gute? Ariko umuntu ushaka umugisha w'Imana yakirana n'ijoro ryose. Ese gukirana n'Imana ijoro ryose urumva icyo bisobanuye? Nzi yuko wita ku bugingo, wansabye kubyitaho, sinzarekera gusenga kugeza igihe uzagira icyo ukora. Uwo muntu ashobora gukirana n'Imana ijoro ryose kuko yumva icyo umugisha w'Imana cyari cyo.
abagabo n'abagore nkaba bashobora gukirana kandi bagasenga bagasabana umwete kubera ko buri wese muri we azi umutima w'Imana ku giti cye kandi akaba yarizeye ijambo rye mu mutima we kandi ku buryo butajegajega kubera ko bayizi buri wese ku giti cye Mwuka Wera ahumekera amasengesho yabo. Amen. Kumenya Imana ku giti cyawe. Abizera benshi muri iki gihe bazi Imana y'ababyeyi babo. Mbega ibintu bikomeye. Ibi ngibi nibyo bigiye kwica abantu. Ibi ngibi nibyo biri gutuma abantu basigingira cyane. Bazi ko bavukiye mu itorero, bazi ko babyawe n'abana bavukiye mu matambyi. Ariko iki ni ikintu dukwiye kwitaho cyane. Kuko iyo turebye mu gihe cya kera, abatambyi bahuye n'ikigeragezo gikomeye cyane cyo kwihakana Kristo kubera ko batari barashinze imizi. Bakomeje bizera bo ubwabo. Rero ibi bintu dukeneye kubyitaho. Nibyo koko twizera Imana kuko ari Imana yitoro kandi ikwiye kuba Imana y'imiryango yacu. Ariko ikibanze kandi cy'ingenzi, Imana ikwiye kuba Imana yacu. Ukwiye kuvuga nk'uko bavuga ngo Imana ya Aburahamu, Imana ya Yakobo, Imana ya Mose, nawe aho hose bashira amazina y'abandi. Ukwiye gushiraho izina ryawe ukavuga uti Imana yanjye, ukavuga izina ryawe. Ndakwingize mwene data, nawe muri aka kanya aho hantu hari izina rya Aburahamu, hari izina rya Mose, Imana ya Enoki, reka nawe ahashire izina ryawe. Wikomeza gutinda cyane wibwira ko ukwiye gukomeza kurebera ku by'ababyeyi bawe. Hoya, reka ushake Imana ku giti cyawe. Nshuti yanjye, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka na Yakobo ku giti cyawe urayizi. Mbese iyo Mana yawe, siyo Mana yawe uyu munsi? Mbese wizera amaraso yawe kugira ngo akwezeho ibyaha byawe cyangwa wiringira gukizwa no kwizera k'undi muntu? Ntabwo tuzakizwa nk'uko ababyeyi bacu bagendanye n'Imana. We wikomeza gutekereza ibyo bintu, wikomeza kumva ngo njye navukiye mu batambyi. Oya, ntabwo tuzakirizwa mu matsinda nk'imiryango, ntabwo tuzakizwa nk'uko amazina yacu yanditswe mu bitabo by'itorero. Oya, cyangwa ngo dukizwe n'uko turi mu myanya y'ubuyobozi muri uyu murimo. Ibyo ntibikakushuke muvandimwe, gendukirane n'Imana. Nta na kimwe muri ibi kizagira umumaro niba buri wese ku giti cye ateguriye Yesu umutima we. Dukwiye gusenga tuti amasengesho yacu akwiye guhinduka, akavuga ati nanjye Mana ndashaka guhinduka nkakubona nk'Imana yanjye. Isengesho ryo kwitanga kwacu ntirirangirana no kwitanga kwacu ku inshuro ya mbere, rigomba gukomeza uko bukeye n'uko bwije. Si mu ntangiriro z'urugendo rwa Kristo gusa uku kwizinuka kugomba kubaho, kugomba kuvugururwa kuri buri ntambwe yose dutera twerekeje mu ijuru. Imirimo myiza yose dukora ituruka ku mbaraga iva hanze yacu. Niyo mpamvu umutima ugomba gukomeza gushaka Imana ubudatuza kandi ushyizeho umwete. Kwaturana icyaha umutima umenetse no gucishwa bugufi kw'imitima yacu imbere yayo. Dushobora kuba amahoro gusa igihe turanzwe no kwiyanga guhoraho kandi twishingiza kuri Kristo. Mucyo rero bantu b'Imana, twiyambire kwikunda kwacu, dushake Imana, tujye imbere yayo buri munsi, buri saa, buri segonda, kugira ngo ubushake bwe busohezwe muri twe kandi izina ryigererezwe mu bugingo bwacu. Mureke dutinyuke kugenda nk'uko ishaka, tubeho no gusenga mu buryo butandukanye n'ubwo twahe dusanzwe dukoramo. Kubera ko mu by'ukuri Yesu umukiza wa buri wese ashaka ko aba umukiza buri wese ku giti cye, mucyo tumuhe imitima yacu. Bityo kimwe n'abagabo bo mu bihe bya kera, dushobora gutera intambwe tujya mbere. Dusabe dufishute ubushizi bw'amanga mu gihe dutinyuka gusaba ibirenze, kuko atari we uwo ari we wese tubwira, ahubwo turi kuvugana n'Umwami. Kandi igikomeye cyane tubonye uyu munsi ni uko uwo Mwami ari n'inshuti yacu, kandi inshuti ihebuje izindi. Ntekereza ko abantu benshi bashobora kugira inshuti y'umutegetsi ukomeye byabatangaza cyane, ariko ubu ngubu dufite inshuti y'Umwami, Umwami ukomeye. Reka dusoreze aha ngaha, dusoreshe isengesho, tuvugire hamwe twese iri sengesho. Reka tujye mbere. Mwami, fata umutima wanjye kuko njye ubwanjye ntashoboye kuwuguha. Uyu mutima wanjye ni uwawe, ukomereze mu kwera kuko njyewe ntashobora kuwukurindira ngo utungane. Nkizaho kugira ngo nikize, kiza kamere yanjye y'inyantege nke kandi itarangamo ubukristu. Mpindura, ntunganya, nzamura maze ungeze mu mwuka wo gutungana no kwera, aho imbaraga ikomeye y'urukundo rwawe ishobora gutembera mu bugingo bwanjye. Ibyo ni byo tugusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.